Reka twongere tubasuhuze kandi twizere ko mumerewe neza, nshuti bavandimwe mwese muba mwaramaze kuba mukurikirana OTC Group TV, kuri iyi tariki ya 16 z'ukwezi kwa kabiri 2025, jyewe wabasuhuje ni Olivier Ndatimana. Hanyuma rero nk'uko iminsi ikomeje kuba igenda ibarirwa ku ntoki, iminsi twese dutegerejeho yuko ari umunsi wavuzwe ukivugirwa na nyir'ubwite cyangwa se abahagarariye umushinga wa Pi Network ku isi. Amakuru twategereje igihe kinini, iyi nkuru imaze igihe kinini itegerejwe yishyirwa ku mugaragaro rya Pi Network, aho uyu munsi bimaze kugaragara ko imbaga y'abantu benshi ku isi mu bihugu bitandukanye, ibihugu birenga 134 byose bimaze kuba biri muri uyu mushinga, bifitemo abantu bafite amakuru kuri uyu mushinga atandukanye. Nk'uko Pi yasobanuwe kuva kera, Pi yasobanuye ko ari umushinga uri decentralized, digital currency decentralized, ndetse yabayeho kugira ngo yigishe isi yose gukoresha uburyo bw'ikoranabuhanga bushingiye kuri digital currency decentralization. Ngira ngo rero bagiye bakurikirana amakuru yayo atandukanye, yasobanuweho byinshi, ifite amakuru ayisobanura, ifite muri yo ubwayo, ifite amategeko ayigenga, ifite byinshi igenderaho. Iyo usomye ingingo ya 6, aho iyo wamaze gukora KYC benda kuguha ziriya Pi cyangwa se kugira ngo uzisinyire, habamo liste nini ifite articles, ubwo ni ukuvuga ngo ni amategeko ayigenga. Mu mategeko ayigenga rero haba harimo byinshi cyane bisobanura mu rurimi rw'icyongereza, birumvikana, ariko hanagaragaramo iyo ngingo ivuga yuko Pi itemewe gukoreshwa mu buryo butemewe cyangwa se kugurishwa mu gihe kitemewe. Niyo mpamvu abarenga ku mategeko aba yarashyizweho na ba nyir'ubwite ubwabo, nabo baba bakoze ibigize violation y'uyu mushinga. Ndetse kandi ibyo bigenda bitwereka ko uyu mushinga wubatse ibintu mu gihe kirekire, ndetse ubyubaka ureba uyu munsi ndetse n'ejo, mu nyungu z'abantu bose bazawumenya. Rero ni umushinga mwiza kandi wagiye witwararika mu byo wagiye ukora, kuko nta muntu wigeze ubwira ko asabwa igishoro cyangwa se hari imigabane agura kugira ngo abone Pi ahabwa. Ni nayo mpamvu ntago hagiye hanabamo ikintu cyitwa kurobanura. Uyu munsi abantu binjiye muri uyu mushinga bwa mbere ntago ari bo bafite KYC, ahubwo hari n'igihe usanga uje nyuma we bamuhaye icyo bita KYC akabona Pi. Ariko ibyo bagiye babiteganya bashingiye wenda ko abantu binjiye mbere, abinjiye hagati, abinjiye nyuma, bose bagombaga kugenda bafatamwe amasamples. Rero ni sample zagiye zifatwa kugira ngo launch izabeho hari abantu bibanze bahaye KYC, noneho n'abandi bazakomeze bazibaha uko imyaka izagenda ishira. Byumvikana ko icyari gikenewe ni ukugira ngo bubake systeme bayinoze, ndetse na target bihaye ya sample y'abantu bagomba gutangirana na launch babanze babone. Ibyo rero byagezweho, byarubatswe, byarasobanuwe cyane ko ibyo rwose uyu munsi wa none twavuga ko nta gisigaye. Ari nayo mpamvu bemeje n'umunsi ushyiraho itegeko rya launch cyangwa se gahunda ya launch bayihaye, akaba ari iminsi ibarirwa ku ntoki, aho bavuze ko ku itariki 20 aribwo bazaba baroncinga uyu mushinga. Rero twese tukaba tubihanze amaso, ndetse kandi tunizera ko Imana izabidufashamo bikagenda neza. Byumvikana ko uyu munsi ubwo tugenda twegereza uyu musozo, hari amasoko menshi nk'uko twakunze kubigarukaho yamaze gutyaza amenyo kugira ngo yakire Pi z'abantu. Ariko ahangaha mukwiye gutekereza ibi, ama exchange menshi afite iyo gahunda yo kugira ngo abantu bayicururizemo, ariko ba nyir'ubwite aribo Dr Nicolas ntacyo barabivugaho cyane. Ariko nanone burya ni byiza kugira amakenga no kwirinda kwishora, kuko uyu munsi hari Pi zawe ushobora kuzashyira muri iriya exchange ntiziveyo, ntunabikuze. Ibyo byose bikaba byaguteza ibindi bibazo byo guhomba Pi zawe. Bibaye byiza wabigiramo amakenga kugira ngo n'ubundi ubanze utegereze uko bizagenda, kuko n'ubundi niba ufite Pi zawe zikagira agaciro, nta kibazo wenda kuzagira hariya. Ubwo ni ukuvuga ngo ari amasoko n'azaba yemewe
na kowa timu, birumvikana ko ushobora kuzahakoresha. Ikindi twavuga ni uko mu rwego rw'abantu bashobora gushukwa bakamburwa, muzi ko hari abantu bamaze iminsi biyitirira payi kuyigurisha mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ibyo ari nabyo n'abayobozi bacu mu gihugu bashingiye ku by'amafaranga bagiye bashaka kugaragaza ko hari abantu bashobora kwibwa cyangwa gucucyurwa ibyabo bitwaje payi. Ibyo nabyo rero ni uwo muco, ni ugukomeza kuwirinda, abantu bakamenya ko bagize amahirwe, babonye feva yo kugira payi. Payi ubwayo ni umushinga mugari wisobanuye ku isi hose, kandi ku isi yose aho wabaza umuntu wese wamenye payi ku isi hose yakubwira ko nta migabane yaguze, yakubwira ko nta piramide shemu yarinze gukora kugira ngo yunguke. Ni ukuvuga ngo hari n'abantu bafite payi zabo ari we winjiyemo wenyine gusa, kandi ibyo bikaba byaramufashije kwiyubaka mu cyizere cy'uyu mushinga. Hanyuma twihuse rero, impamvu tuvuze ibi ngibi twagira ngo tubibutse ko abantu benshi bamwe bagenda bitiranya urwego rwa GCV, bakavuga ko ari urwego rwishyizeho, ari urwego rukora ibyarwo rwigenga. Ibyo ngibyo ni ikinyoma cyambaye ubusa. N'abapayoniyazi cyangwa payi community bashobora kumva bavuga gutyo GCV nabi, twagira ngo tubikosore, tubamenyeshe ko GCV Ambassadors ari urwego mpuzamahanga, ndetse uyu munsi rufite narwo ibihugu birenga 134 rurimo. Ni ukuvuga ngo GCV Ambassadors tubibutse ko nayo ubwayo itorwa cyangwa se iva mu bigenwa n'itegeko riri muri map of payi, riri muri road map cyangwa white paper y'uyu mushinga, aho bavuze ko mu ntangiriro bari bakeneye amakampani, amasosiyete, ibigo birumvikana bishobora kuzagenda biri abafatanyabikorwa mu kwigisha, mu guhugura, mu gufasha cyane uyu mushinga mu buryo bwo kubaka community ya payi. Rero abashinze GCV campaign cyangwa se GCV movement ni ababisobanukiwe kandi bari babifitiye n'ubushobozi, ariho aba Bashinwa. Muzi ko GCV yavukiye mu Bushinwa kuko niho hari abacuruzi, ni nabo bantu bayamamaje, ndetse bigera uyu munsi barayubatse ku rwego rw'isi. Muzi ko GCV rero no kuyibamo uri umu ambasaderi biba bisaba kuba uri umuntu w'inyangamugayo. Nta mu GCV ambassador ku isi urakora amanyanga ngo yemererwe gukomeza kwitwa umu GCV ambassador, cyane cyane amanyanga ashobora kubamo gukora black market, kugurisha cyangwa se kugura payi. Ibyo ntibiba byemewe, kuko kuba n'umu GCV ambassador hari igitabo cy'amategeko yayo cyangwa ethique cyangwa code of conduct umuntu agenderaho, bigisha ku myitwararikire cyangwa se uko umuntu agomba kwitwara. Rero GCV Ambassador urwego rwayo ni urwego ruri discipline, uwashaka kurusebya yarusebya ibindi, ariko uyu munsi tubamara impungenge ko urwego rwa GCV Ambassador ni urwego rwiyubashye, rufite akazi rwakoze, rwubatse payi community ku isi, ndetse kandi ruhuza n'amasisiteme menshi, rwakoze ubukangurambaga ku isi kugira ngo uyu munsi abantu babe bafite icyizere ko payi izaba amafaranga. Hari urwego runini rw'iyi campaign cyangwa rw'iyi organization ya GCV Ambassadors ku isi rwabayeho. Rero turabashimira mwebwe mwese mukomeje kuba mukurikirana amakuru kuri Otisi Group, tubabwira ngo intego ni ugukomeza kwirinda ibibi byose. Burya iyo igihugu cyacu kitwereka umurongo mwiza dukwiye kubahiriza kugenderamo, naho tuba tugomba kubahiriza, ndetse kuko baravuga ngo nta mukuru ubura mukuru wiwe. Ni ukuvuga ngo tuba tugomba no kumva inama tugirwa, tukareba n'uburyo tuzitwaramo kandi bitagize icyo byica. Rero ntago batwifuriza ibibi, baba batwifuriza ibyiza mu nyungu rusange. Turizera ko abayobozi bacu n'ubundi ibi byose baba babizi, uyu mushinga urazwi kandi barabikurikirana. Rero umushinga wacu ejo bundi nujya ku isoko tuzagenda tumenya byinshi nyuma byakurikiraho, cyangwa se uko bizagenda. Igikuru ni uko intego zaba zigamijwe zose ni izo guteza imbere abenegihugu no kwiteza imbere mu rwego rw'igihugu, tukubaka igihugu cyacu tukagiteza imbere, hanyuma tukanahabwa n'umurongo mwiza uzadufasha kuba twubaka uyu mushinga
no mu mishinga yacu. Rero turabakunda, icyo tuba tubabwira gusa ni ugukomeza kurinda za funguzo zanyu, n'ubundi utazitwa ko warushye ukaruha igihe kinini, hanyuma n'umusaruro waba ubayeho ukawubura, ugasanga imfunguzo zawe warazitaye, amalinki ya sikamu arazitwaye, cyangwa se hari undi muntu azigutwaye. Telefoni zanyu rero muzirinde cyane, kandi turabifuriza ibyiza byose, kandi tuzi ko Imana y'amahoro izabidushoboza twese tukabigeraho. Mukomeze mube maso ku byanyu, umugisha w'Imana ntaho uzajya. Caho caho rero turabakunda, andi makuru ni